bustani na kugira ngo usubire ku rumogi. Yes, reka nongere mbahereze ikaze bakunzi bacu, nangire masuza bifurize gukomeza kugubwa neza aho muri mwe. So nkuko mutangiye mwumva muri kumva nyine namwe mwisomeye icyo mbazanye. So mu minsi yashize rero, mu minsi yashize hari saga aho uwo bita Yago nagiye yibasira abantu batandukanye, agenda avuga abantu bagiye bamuhemukira, yaba mu byamamare bigiye bitandukanye ndetse na cyane cyane abantu benshi bari hano muri showbiz. Nabanje gupreyinga video, mwayumvise video y'uwo bita Ariel Wise, aho yari arimo araririmba akaririmbo cyangwa se indirimbo agiye gusohora bita Katira. Ni indirimbo irimo amagambo, aka kanya ushobora kuyumva utari umuntu uhita usobanukiwe cyane ibintu bijyanye na industry y'iki gihe, n'uhite umenya icyo yarashatse kuvuga cyangwa se ngo umenye warashatse gukatira. Banzure n'aka kavideo kwanza. Aka kavideo nako uri kubonamo hano ni akavideo k'uwo bita Yago. Yago nawe ntibyabereye ku itariki imwe, urabona we yari arimo arembati ati Satani naguhamagara ngo usubire ku rumogi uzambwe ngo iyo nimero nishoboye kuboneka, ubona yisekera. Ndetse n'uwo bita Wise nawe wabonye ko ari kurinda akati. Mu minsi yashize Yago yigeze kuti mu bana nago bandusha kuririmba, nago not a meeting, arago ba hitting. Sinzi nimba aka kavideo yagasohoye kuko nureba urabona kasohokeye rimwe, uretse ko kamwe kasohotse kuri TikTok kandi kagasohoka kuri Instagram, ariko bose barimo barimba na instrumentale zirimo. Namwe muraza kwa mwakumba nyine mwabagiranye muvuge ati abikoze neza ninde. So tuhita twikomereza rero, turi muri kano muri no verse cyangwa se no freestyle, akaba ari nka verse y'indirimbo Ariel Wise agiye gusora mu minsi iri imbere. Akaba ari indirimbo ya postinze kuri Instagram. Ni indirimbo ya postinze kuri Instagram arangije, reka turebe ibi caption yashyizeho. Ariel Wise yashyizeho kuri Instagram ye, arangije yandikaho caption, ashyiraho caption igira iti few days to go, katira nkayiba. Turaza tugaruke muri comment twumve ukuntu abantu bakiriye iyi ndirimbo. Ati harabura iminsi mike cyane nkabahereza indirimbo bita Katira. Noneho mu kibanza twumve amagambo yagiye aririmba. Urumva tanya avuga ati abazana ubu story budashinga ntuzabure kubaha middle finger. Ati anyina abazana ubu story budashinga baza bavuga ibintu bidafite gahunda, bavuga ibintu nyine nawe wumva ko ari ibintu bidafite gahunda, ntuzabura kubaha middle finger. Ni ukuvuga ngo hano yarashatse nko kuvuga, urumva ko Yago hari ikiganiro yakoze, mu gukora icyo kiganiro avuga ngo wa mukobwa wowe wagatinganyiwe. Aravuga ati wagatinganyiwe, wowe wagatinganyiwe, ukagenda uvuga ngo wowe ngo wanyimye korabo, wowe uri igiki wonyima korabo nkandi wowe. Amubwira ibintu byinshi cyane byinshi cyane. Noneho Wise nice amubwira ati abazana ubu story budashinga ntuzabure kubaha middle finger, niko Wise yise amusu ahita akomeza ati niyo batangira gupinga ntuzabaha ibyishimo byo kugwa. Hano urumva avuga ngo nyine niyo batangira gupinga nyine niyo batangira gupinga, kuko urumva hano urumva iyi ndirimbo imeze nka za freestyle z'abaraperi, nako za bifu z'abaraperi, aho wumva noza uno muniga ziyo trap azagakubita, ubundi bifu njya nkunda ni ziyo trap ndetse na holics, kuko niba abantu bagukubita agahera ku murongo, nimba wahera uvuga ndakwanga ntushaka kunyanga yaheki ibiki n'ibiki, araza agahera ku ijambo ndakwanga kanza karibisinga. Avuga ati unyangira iki ukora ibi n'ibi, urumva akongera niba wuze ntushaka wati ntushaka akahita nari disinga arikomereza aho nyine. Urumva rero hano naho niko bimeze, uwo bita Wise nawe yasubije akajambo ku kandi mu majambo yose Yago yavuze ati niyo batangira gupinga ntuzabaye ibyishimo byo kugwa. Hano yasubizaga igihe Yago yavugaga ati wagatinganyo nawe uri kubona aho uri kujya, uri hehe ubu ngubu ugeze, urumva arimo hanahise amusubiza niyo batangira gupinga bashaka kukumvisha ko uri kugwa down ntuzigere ubaha ibyishimo byo kugwa. Don't let them put you down, move on,
fix your crowns. Ati ntuzigere utuma bagushyira hasi, ahubwo birengagize, wambare ikamba ryawe neza. Fix your crowns, move on, fix your crowns. Nyine birengagize, wiyambare ikamba ryawe neza, ikamba ryawe urifunge fresh cyane gisirikare, ukomeze urugamba rwawe, wirinde abo ngabo bashaka kuvuga ngo wirinde abo ngabo bashaka kugushyira hasi. Okay, dukomeze. Arakomeza ati, nibaza n'ubupanci bwabo yubaha ibyabo. Urumva hano ikintu nashatse kuvuga, urumva ko hano yaguye arimo aravuga ku bantu bagiye bamubabaza cyane, avuga ati abanga barambabaje n'ibikiri biki, uwo bita Waze yaje atakubitira amavazi ahita abyita iki, ubupanci. Aravuga ati nibaza n'ubupanci bwabo yubaha ibyabo. Nyine ni nko kumvikanisha ko ibyo ngo nyine kubabara kwa yago ngo ari ubupanci. Urumva hano aba yarengere, kuko ntabwo umuntu w'umugabo yakira ubupanci. Weza ako kantu, ako kantu turakagaye, turakagaye rwose ako kantu, ko turakakugaye, ko kumva ko umuntu w'umugabo ngo agira ubupanci, we ako kantu turakakugaye kabisa, turakakugaye. Icyo cyo kimenye. Atakomeza ahita akomeza ati nibaza n'ubupanci bwabo ujya ubaha ibyabo. No, numa kubaha ibyabo, ubundi winumire ubareke basare. Ngo nurangize winumire wicecekere ubareke basare. Bande basare? Umukobwa atangiye kutuvanga, numva ari kuvuga ngo bareke binumire, winumire ubareke basare. Bande basara? Ninde hano uri kuvuga wasaze, cyangwa uri kuvuga ushaka kuvuga ngo nyine aba yasaze? Nta muntu wasaze, kuko na yago azavuga ko avuga ati wa mwana enda kuruta, wa mwana wanani iwanyu wagatinganyo, niko yago azavuga ngo winumire ubareke basare. Waze reka yinumire ubwo abareke basare, aba ashatse kuvuga simbazi. Ubwo nimba nawe uri kumva ukawumva ubazi, gumana nabo, njye simbazi abo yari ashatse kuvuga. Twikomereze rero, ati ukajatire maze bahabe. Ati winumire ubareke basare, urumva bari akantu nigeze kugotwa ahantu uno bebi yavuze ati abazana ubusitori budashinga, ntuzabure kubamira finga. Hano tugarutse inyuma gato, mbibutse ko yago yavuze ko uwo bita Waze yabayeho ubuzima bubi, akajya amuhamagara ati mbabarira, ndashaka kwimuka, ndashaka kumfasha, mfite utubazo tunutu. Akamuha amafaranga menshi, yamufashe inshuro nyinshi cyane. None igihe yarekeye kumufasha, nibwo agiye kuvuga ngo yagongo yamwimye kurabo. Rero niyo mpamvu uyu asabwa atabazana ubusitori budashinga, ntuzabure kubaha medofinga. Ashaka kumvikanisha nyine ko stori zagongo ni stori zidashinga, ariko ibyo avuga buriya byari byo cyangwa ntabwo byari byo, icyo ntabwo bitureba. Ikitureba ni uko twebwe tubihera update, nicyo kintu cyonyine dushinzwe, kandi kitureba ni ukuba genera ibyiza cyane, sibyo? Ati nibaza n'ubupanci bwabo jyubaha ibyabo, ati winumire ureke basare. Urumva arakomeza hano ati ukajatire maze bahabe. Yeze arangira ati katira abo bose bagutesha umwanya. Simbizi, sinzi uburyo yakwateshejemo umwanya uno mukobwa, ku buryo yavuga ati bakatira bose bagutesha umwanya. Sinzi uburyo aka kanya uyu mukobwa ageze ku rwego rwo kumva ko nyine yago ashaka kumutesha umwanya. Nyine ni nk'uwitesha mutwe, niko ashatse kumvikanisha ati uwo nitesha mutwe, abo bose bagutesha umwanya, katire. Nyine ari kumvikanisha ko nyine uwo bita yago foriye ari umwe mu bantu bamutesha umwanya rwose, niyo yamufashe nk'itesha mutwe, niko navuga. Kandi urumva ni ibintu bitiyubashye, umuntu w'umugabo abo bose bagutesha umwanya. Urumva we ntago mbizi uburyo nyine avuga ko yamutesheje umwanya, cyangwa ntekereza ko yamugigiye cyane ubwo ngubwo wa munsi bakora bo, akabifata nk'aho ari ukumutesha umwanya. Hanyuma arakomeza ati bigira beza, kumbe bashaka attention. Aka kantu kumbe ukabika ahantu, nimba ufite ahantu ho kubika utuntu tw'ibanga ukahabika. Ati bigira beza, kumbe bashaka attention. Kuba ngo abantu bigira beza, ntekereza ko iyo uvuze ngo umuntu yigira mwiza, uba ufite ikintu kibi umuziho. Ni ukuvuga ngo ahubwo aka kanya ikibazo duhita twibaza, turibaza tuti Waze ndetse na yago ni ikihe kintu kibi, nyine ni ikihe kintu azi kuri yago? Yago ni we wahemukiye Waze, kuko nimba
uwe avuga ngo bigira beza kugira ngo bahabwe attention nuko ngo nabwo ngo umuntu yigira mwiza uziko atari mwiza nyine uziko ari mwiza nuko ngo yigira ngo niwe kumvikanisha ko ari gwe mubi nyine washaka attention. Okay, twikomereza ati bigira beza kumbi bashaka attention ukumvikanisha ko nyine ngo baje bigira beza baritaka turi gutya kandi bashaka attention y'abantu. Ati kebera kebera abadage bifitina hano nawe muri kubyumva. Ati kebera kebera abadage bifitina nimo kuba ngo hakanira abadage bifitina abadage bafite bafite ishyari bafite ishyari hano uri kumvikanisha ko uwo bita uwo ngo nyina ari gukebera ngo kebera abadage bifitina no uko wumvikanisha ko uwo muntu amufite ishyari yamurira amufite ishyari ati bakatire bakatire ariko tuzana amashyari ako nago yamuzana iki ariko gukora umwuga umwe ntabwo akora umwuga umwe ko narwo banangana umufungo umwe n'umunyamakuru ndakaba umuhanzi ariko wabigunda bikora byose ntabwo ntekereza ko ariko nanone bavuga ngo bakebe ngo kebera ngo abadage bifitina ntabwo ibintu biri ku rwego rwo kuko bita uriya boss mukubwa ntabwo biri ku rwego rw'uko yaza nyine akagira ishyari wese naho bahuriye ntabwo bose ari abakobwa ngo wenda barapfa umugabo ntabwo bose ari abahungu ngo wenda barapfa umugore urumva nta kintu na kimwe bapfa aho kugira ngo abadage nta kintu na kimwe bapfa ntabwo banganya umufungo ntibakora akazi kamwe ntibagira ibiraka bimwe ku buryo umwe yavuga ati undi ni umudage ufite ifitina ariko buriya ibyabo bizajya hanze nyine se ko bombi badaheza. Undi ati kebera kebera n'ubundi nabo nanyinye ati bakatire bakatire n'ubundi nabo nanyinye nuko ni nk'aho nta kintu wabakuraho bakatire nta kintu bakumariye n'ubundi nabo nanyinye nyine nuko ngo rero aka kantu ubita mu bintu byumvikanaga wumvikanishaga avuga ko nyine ngo yansabye korabo ndayemwe mu tuntu tw'udukorabo none hano no kumvikanisha ko bakatire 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 none nabona nyine ninga kwa kunda abantu bajya bivugisha ati uyu muniga ari kunshaka kuko afite icyo nshakaho aranshaka akora bari kubona nta kindi kintu amari niko byonyine ari kubyumvira none nabona nyine none nabona kintu bakumarira uretse kugukora akora bo nyine bafite ibintu bagushaka ako nanyinya ko kantu kari nsazira kantu nsazi none nabona nya nanyi ehura ni iki kinda mushatseho simbizi kindi kintu musatsi hee mukomeze mukuri cyane namwe muraza kugenda mubimenya murasobanukirwa ati kebera kebera nabone nabo nanyi kwa ngo none nanyi nta mutima mu mwiza bagufitiye bafite icyo bagushakaho icyo kintu ni igiki rero icyo dushaka kumenya icyo dushaka kumenya n'ubundi nabo nanjye twikomereza katira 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 eh nuko ngo indirimbo isoze kwa ati katira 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 nuko ngo ko biba bimeze nako ari ku indirimbo isoza like in some verses yasohowe n'uwo bita Aliye Wise aho yararimo arateguza abakunzi be ko agiye kuba yasohora indirimbo nziza mu minsi iri imbere yise katira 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 abarimo aragenda akatira abantu benshi cyane benshi cyane benshi cyane ikindi kintu navuga cyanshimishije nuko uyu munsi wowe satani nakubwira ngo usubire ku rumogi nibwo nahise mbona aka video kumwe mu bantu umunyamakuru akaba n'umuhanzi wabita Nyarwaya yagu Nyarwaya witabagwe sohora aka video ati satani naguhamagara usubire ku rumogi zamwimbwiye nimero nishoboye kuboneka satani naguhamagara ngo usubire ku nzoga uzambwire ngo nimero nishoboye kuboneka sinzi impamvu yakoze ako ka video sinzi icyo yari agamije gusa arawe yari ari kwigisha abagira ko kunywa inzoga atari byiza ndetse no kunywa urumogi atari byiza niba yagasohoye kubera iyi video ya Wezi nabyo situbizi niba yashinjaga ko Wezi ajya muri ibyo bintu nabyo simbizi nacyo nshaka kubivugaho sinakeneye no kubivugaho ahubwo ikintu nkeneye kuvuga ni ukumenya ko twabazanye content nshyashya aho tuzajya tugenda tubafasha gusesengura kuri song zigiye zitandukanye kuko tubona ko hari ibintu byinshi muri kugenda mubura mugenda mu missing murarabizi ko n'ubundi twahuze aribyo dukora cyane kuri channel yacu Jesus TV buro twanagarutse rero update wowe ntuzigere na rimwe ucikwa n'ibyiza byinshi tubagezaho uko
bwije nuko ubukeye wowe mwibutse gukora subscribe kuri Sim Jesus TV nuse ko subscribe yawe ari ingenzi kuri nge nawe kuko bigufasha kutazigenda rimwe ucikwa n'ibyiza byinshi bigizweho ibyiza byinshi tugenda tubona hano hanze cyane kabisa so reka mbifurize gukomeza kugubwa neza mbifurize amahoro y'Imana aho muri mwese mukomeze mugubwe neza cyane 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 aka kantu tuzaba tukabagezaho hafi ya buri munsi tubayihereza update tubagira ngo bimeze gutya byifashe gutya hakurya hirya no hino mu buzima busanzwe reka mbifurize rero gukomeza kugubwa neza mbifurize kugira amahoro y'Imana aho nyita Slim Jesus kora subscribe dukomeze 5 kuri 5.